Nta kintu ufite. Reba, ejo bundi niguriye umurima mufite hariya inyuma, ngira ngo kiriya warakibonye. Uraho urasamye, icyo uzi ni ukurya gusa, nkahaha nkaza ugateka ukarya, nkajya ku kazi, ejo ugasigara mu rugo gutyo gutyo. Ese ubu bibaye ngombwa ko dutandukana uyu munsi? Bibaye ngombwa ko dutandukana uyu munsi, wajya he? Ariko nanone wa mugani, nanjye nkwiye kwikubita agashyi. Kwikubita agashyi nyine, wisubireho ubuma, nawe urebe kure. Reka, urakuze. Didi, kura. Aho kibera ikigoryi. Kura, Didi. Karadede. Umva se, none se kugira ngo nyine akazi kanjye twakoraga ari haruguru. Ese nubwo byagenze amashanyarazi gute? Mva nkubwire, ya generator yari haruguru yarahiye, akazi tutatukabura. Ibyo bigatuma Niyo mpamvu Boss wanyu se yababwiye? ubona Yababwiye guhera ku yababwiye munsi yavuze ati barindire ko bayikoresha nyine, nuza uruganda rwa Ngo hapfuye iki? electricity rukongera Hapfuye rugakora. generator? Generator. Ubwo rero nigire ku kazi rero, icyo kintu gitekerezeho. Ubwo ngubwo ujya ku kazi, ntacyo ubwo ngubwo urasanga natetse. Nanjye nurumva ngo ndagututse ngo ngubujije guteka, uteke urye, inzara nikakwicira mu rugo ngo nagiye. Ubwo nawe akazi utegereze, niba kaza nigakira nyine, ubwo muzagasubira. Nose igihe unyuze? Wapi, nuko ngiye kubanza ndebe kano. Ariko uriya murima wawe, ariko ari wawuguze angahe? Umurima. Umurima wawe rero uzaga zicishije icyo bishakira igeze kandi igendera mwana. Nese ubwo ugiye umbwiye? Uriya murima niyo nawuguze se? Ntabwo wari uhari harya, ntabwo wakize. Ntabwo nari mpari na Koko. Navuye kubumba urwagwa nsanga wawuguze. Ahubwo uriya murima nawuguze 880,000 gutya, simbyibuka cyane, ariko reka ngende naza. Uzi ko umaze kuyagira wowe? Tuza kuvugana kuri phone. Ntacyo. Sibyo, no kukubwira ati mwana Turavugana akantu kuri phone. Ugatekerezeho, kuko reka urakuze, ejo nawe uzabivuga ati ngira aho mva, ngira aho njya, kuko Ntacyo, nanjye ubwo kanze nshaka ko neka. Reka mujye munadusengera. Sibyo. Ntacyo. Sawa. Ntacyo, karagiye, kanze nkwereke. Allo. Ah, waje ukansura ko Olivier tubana agiye mu kanya mu kazi. Nyaruka unsure rwose, narebe amafaranga se, amafaranga ari kubona yabura wowe umuntu uko yareba. Wowe ngwino, nyaruka, ngwino kabisa. Sawa. Urumva yanga igisambu ngo ibintu byose mu nzu bye ni ibye byose, ni ibyo nyine, ndabyumva. Ubuzima bwawe ukeneye guseka, igisubizo nta kindi, ni Didiye Comedy. Genda ukore subscribe kuri channel yitwa Didiye Comedy, ubundi wisekere. Oh, ubuzima bwawe ukeneye guseka. Yewe, cyo ngaho yaba ari we se? Yewe, wari watinze se? Wari watinze se? Se natinda? Yego, ko huye n'akazuba hari cyo ngaho imbere, aho wicariye hasi. Se. Uzi uhita ujya mu nzu, aho wicaye hano tubanza ibyo tugira, ibyo tuvugana, ibyo tunonosora n'ibyo dusa, ubu ubizi meze ute? Neza. Naguhamagaye rero, dore Olivier twabanaga agiye mu kazi, nagira ngo uze twigirire. Tugira ute? Asa nawe ari umwana koko? Akabintu mba ndi kuvuga ntabwo uri kubyumva. Nese ufite agakingirizo cyangwa ntako ufite? Ariko wa mugani, iyo niyo situation nguyemo. Wigira ikibazo, menya hari nakizana agafitera. Koko noneho nahita numenya. Koko mama, sana. Ntabwo ari ubuntu, ariko ntabwo ari ubuntu. Ntabwo ari ubuntu, ni iki? Amafaranga. Ngo amafaranga angahe se? Angahe? 2000. Bingahe? 50,000? 50 se na abangura iki? Nese sibyo. 50,000 ni byinshi ariko nawe. Itangahe? 50 se nakarima n'abandi ndagura nka Olivier nk'abandi. Nashaka 5 bwo nyine uje ugiye kugura. 5 niyo ushaka. Sinzi ko ari ubuntu ngewe. Nizaniye pritance. Nayo waguze. We. Ako 50 ni menshi nawe we. Ako 50 guti. Sitange no kungubita mu Rwanda. Nuko ngo abantu bazikorera ishyano. Ngo Olivier yagarutse none mana nyina namubwira ngo cyangwa ngwino. Neza ko sigara hakinguye. Ubwo ngo baje akatuvaho wowe kinga. Ceceka nyine. Kinga aho ngaho. Sinambara neza ibikuru ushowe ntabwo uri kumva ko nyine se ayaya yewe data we ke ndakumva ntabwo nzi ko uzi kuryoshya ibintu gutya. Reka biriya nabirenze hari byinshi biri birenze yego ahubwo se amafaranga yego mfasha gutya mfasha na telefone ako kereka nkubwire sibyo amafaranga ntabwo ariyo kibazo ahubwo ikibazo njya kubibwira wabonaga nge ndi inka banguriza ni inka batanga amafaranga wari ubizi ntabwo amafaranga ariyo kibazo ikibazo ahubwo ni ukuyabona sibyo. Erega urimo uracemera nagukoreye uko ubishaka none urimo urazana ibyo ngibyo aho ngaho uzi ko nta soni ugira. Undi wakwihanganya ubundi ubaye iki? Ntabwo ari ibintu byumvikana. Byumvikana undi nawe ushyize mu gaciro undi n'ibintu ubundi mbonye binarushya. Reba hano birushya gute? Yamenye ko binarushya kuragira. Nizaniye agakingirizo nakwegeza ugura. Agakingirizo tutatu ntabwo ari icyenda. Uvuze ngo iki? Reba hano ntabwo ari kuri kundanga ubivuga undeba. Mfite isoni. Isoni se ziki? Nanjye ndimo ndakina nawe. None reka rero nkubwire. Nakwishyura ubu. Ukuhe? Wamasiyo ntuzaye nkayica nkayijyana wamiki. Nkaguha nk'agasambu. Wajyana n'imite mpfa. Nyine wenda mbabare ubundi ubanza umene ko ndakura yaba ari telefone yaba ari ikote nta kimwe cyanyishyura. Ndidi ngiye kukurega fata n'ibikote bye none nta kintu mbira. Mbese kugiye. Azanye nkampamagara tukareba kubona amafaranga yawe ubundi wowe. Ngiye kukurega. Nandega se nanjye nangaje. Amagare. Atagira ngo ni indaya nazanye. Ngiye ni indaya. Ceceka. Aho kutavuga. Kwacecetse wowe. Alo. Nije. Uri mu rugo se? Hari umukiriya w'agasambu waba ufite nk'8 ku 10 gutyo kari ahantu nyine munsi y'urugo. Oya ntago ndi kurira nta n'agahinda mfite. Ngwino ukazane ngwino ushakira umukiriya uze udufaranga ndadukeneye aka kanya tuvugana. Naribi banguka sawa. Ndava hano yukaje. Cyanjye kukureka. Aho ariko abakobwa muri abagome we. Mbonye induru zateje. Wese warutangiye. Kandera icatwa hano tumutegereze. Era hwere gusa. Ava ariko ikirahure cyanjye wenda ukimeneye ko nari kata muri ririya jana. Have. Rekurukire icara hano tumutegereze yego. Kagiye kuza. Mutize si ukina game. Umuntu wiyubashye kuri no kumushyira pressure bene ako kanyene agiye kuza. Tangira nyine nawe nyine nagira ngo nyine yame. Ese urawe ari kuyama. Ari kuyaguha. Zikagira ngo umwana w'uruhinja. Aho muri kankubaze ke. Ura 100,000 ubu bipfuye ubusa. Bipfuye ubusa gute? Iminota igeze muri nga. Aha. Buri kimwe cyose nakizaniye. Naho ubundi se ko gasambu ugiye kugurisha naka. Ibyo mba nkubwira. Reka ze undi ngo amafaranga yawe. Ntega nibyo mba nshaka ubundi se ubona koko ubu mbona. Ubutaha uzanyongeza. Oyesha. Komera. Nije ni wowe ni karibu sha karibu. Ijya nawe. Umuco warakitse. Egekaho. Muha mwanya va mu nzira. Icara harata. Komera komera niji. Komera cyane. Icara ngaho rata. None se wowe nushaka kubona ahagaze se. Agasambu bigeze. Agasambu se agasambu kari hano hirya. Kugira ngo umuntu agashaka amangahe. Ngahise tugende nyine ukarebe urangire karanga umuntu mukuru cyane. Yabyemera. Olivier. Olivier arabizi. Rwawe ushaka kumurya kandi ari umuvandimwe wawe. Warya umuvandimwe umuntu mwana mu nzu usubiza ko ari nk'umuvandimwe wawe. Ubwo murabyumvikana neza. Ngo he nimero z'umuhamagare. Ngaho zibe muhamagare. Mukanya numvishe yari kompozi ariko yabyemeye. Nta kibazo ubu nafata umwanzuro wo kujya none se we sasinya. Ntari businye ntadasinya wenda nkeka adasinye nibwo wavuga ngo katabyemeye kandi ari businye. Ntacyo noneho reka mpamagare umukiriya wawe. Uramufite se ushyushye? Ndamufite amafaranga none ayahitaze. Reka muhamagare. Muhamagare. Muhamagare twumve. Allo. Ubundi iyo rwose nawe ushatse waza. Ahantu ku muhanda. Waza rwose ni ahantu ku muhanda heza. Harimo n'ipoto. Harimo n'agapoto gufata umuriro byakoroha. Harimo amafaranga ashyushye wayamuha. Rwose hano ntago hahenze. Vunega iyo vunega agatambaro kanjye mu mutwe naraje. Araje. Sawa banguka banguka. Nega neza. Naho nigena natwe twari turaho nta kibazo mukanya uramvugishije uva ngo mfite ngo ikiniga. Oya na ega buriya hari ukuntu bijya biteza ikibazo ushatse kugurisha. We winkanyaga cyane nawe we. Urampfundika njye ngenda agapfunyika k'uburozi. Ukuntu umuntu yagurishije wenyine biteza ibibazo. Oya ntabwo wagurisha wenyine. Usanga ngo bikujyanye ngo mu bintu ngo ubuyobozi ugasanga uranafunzwe. Ngo bintu ngo by'ikoranabuhanga ugasanga biteje ikibazo. Nta kireka tumutegereze twebwe. Katamutegereze naza se. Aze. Tugenda. Neka ni hano inyuma ni hano hirya ni nta kibazo ni heza. Nanjye yanshima murangiye ahantu heza. Araje. Hayiga buri uyu muntu hayiga akomese gutya ayiga udufaranga umuntu atangaho. Uradutanga. Kw'inzoga y'abagabo cyari ko abasinye. Oya tw'inzoga y'abagabo. Ahundi nige. Naza rekaze. Araje. Ubuse nari hafi kwagera. Cyangwa ongera umuhamagare. Nuwajya oya ubu ngubu nuwajya kumva arakomanze. Ntacyo. Wasanga reba kare ahundi nige uze tugume tumupandishe kuko ahantu hanjye ngiye kugurisha hera gakumbati uzi dushaza tw'umuhindo. Oya uriya ufite amafaranga. Dushaza tw'umuhindo n'uyu se n'uyu nguyu nakubwira ntege ndafite amafaranga. Komera n'uyu nguyu se n'uyu nguyu hano ese nige kamubaze. Uyu mwana ni wambwiraga ngo uje kugura kiriya kibanza. Uyu nguyu afite amafaranga menshi. Asa uyu mwana ngo afite amafaranga. Arayafite utamubona kuri yaba yarayakuye. Ego ko. Hambere harega imodoka ihetse kugonga musaza we. Yatwaraga ipikipiki. Biramugwengeje. Mugwengeje rwabizi y'amafaranga y'impozamarira bamwe batanga. Baba kandi babizi nta kintu. Yego rata. Tayaguzemo agasambu. Ubu ngubu bwo ari akana mukuru bafite angana iki? Ariko bagenda bayatanga mu byiciro. Mukuru bamuha menshi kumanuka. Bamuhaye menshi. Urashaka kumira kuri kujya ngo ntafite akarafite menshi. Ceceka ibanga rimererwa ninjye nawe. Tugende. Kuzajya umupandisha azi ko amafaranga agaragara. Oya ndabizi kandi buriya kuko mfite akabazo mbere na mbere mfite ikibazo cy'ibihumbi 100. Ntacyo reka nzane rero nuza. Fasha gutya. Umuhoro wanjye wabaga hano. Hano nigiraga umuhoro niba barawutije he. Reka tugende kandi inyuma ntari. Ntacyo we. Ubuzima bwawe ukeneye guseka. Igisubizo nta kindi Didier Comedy. Genda ukore subscribe kuri channel yitwa Didier Comedy, ubundi wisekere. Ije turengane hano hose, iki cyose uru rugo uko rukorotiriye gutya, oya dore kankwereke se, uru rubingo uko ruza gutya urarubona, na kiriya gipangu uko kizamutse kuriya, uko uhagenda gutya n'iki gifenensi n'utu dutsina twose n'ipoto byose, ugure ujyane. Niki ye reba umbwire. Hey reba ngaho ntacyo reba. Aha cyangwa ngurisha nkureho 8 ku 10 ariho ngurisha. Oya cyose aragura amafaranga. Cyose yakigura kino kibanza. Yakigura. Ntacyo. Kandi mu amafaranga. Dore ni hano. Ubwo mbe nshaka imihati n'imiyenzi. Ntacyo gushaka imihati. Imiyenzi ngeye ntacyo. Cyangwa se ushaka imiyenzi. None ubwo se ubwo hari kubura iki? Ubwo no kuvuga ngo ko horoshye kubiheraga umucyari wa danje koko. Hanyuma akatugira icyo tuvugana. Do nurora. Do. Ntacyo ngaho ngum. Wowe bite bya cyangwa ngwino. Hano hantu rero hano hantu kare Olivier yambwiye ko haguze 800,000. Yabimbwiraga nawe atashaka kubimbwira ntubisanura amangahe ubu ngubu. Bayaguhaga? Yambwiye ko yahaguze 800. Ese ubu hako hungutse muri amangahe? Haryo ngubu uhamaranye imyaka ingahe? Ahamaranye 2. Wibinkiraho yarahamaranye 2. Kamwerekere buriya tutagoranye. Ndabizi mu kibanza afite amafaranga. Kamwereke. Ndaguha 4 million. 4 million? Koko mana. 4 million se hari ikibuga cy'indege nyeneye? 4 million. Ajyanga abaturage binaha ngaha banyice. 4 million se ubwo nazibikaye. Ni menshi se. Ni menshi cyane hego. Baze nta munamugani nani ndikumva nayaca munsi. Ikigoryi nawe. Amafaranga 4 million ngo nahantu wazibika. Ako wazibikaye. Noza kunyitanguranwa imbere nawe. Zifata ariko. Afatirwe mu ntuza ahantu. 4 million ubwo so wayafata ni menshi. Atarata komisiyone. Ni menshi. 4 million se wazifata ukazibika. Mukire nari kuri mukanya runjenjeje. Mukire bafite amafaranga menshi. Yesu aremera kuyatanga. Oya yatanga ndabizi. Nayafatira yatanga ndabizi. Bakira mugende muvuga nubwo uraza ngiye bivuyemo. Ntacyo. Komeza ngo ni 1 million. 1 million. Niba muri kugora. Oya 1 million. Erega mugire va amafaranga arahari ariko ngiye nshaka kwigendera. Ubu bari kumpamagara ngo baranshaka. Urabona ngiye nafite akazi ko gukora. Ni ukuvuga ngo 4 million nta yaho kandi ntabwo ari menshi. Uzi ukuntu hera? Okay, nta kibazo. Niba usanzwe uhazi. Ndahazi. Nta kibazo ndayabaha. Noneho mugire vuba muzane n'agakayi twandikirane ndashaka kugenderega baranshaka. Okay, nta kibazo nuko mbabwire tutakurishe vuba. Hanyuma umuntu ajye mu tundi tuntu. Sawa. Yego. Yemeye. Yemeye nta kibazo. Yemeye nta 4 million amafaranga arahari. Buri munsi se noneho turanywera he turarara. Wowe byawe byose ni ukunywa. 4 million yayemeye. Byawe byose ni ukunywa. Ntabwo ucuramye. Ndeba se. Noneho mubanguke ndashaka kugenda ngo tunashaka kujyamo. Mubyumvikaneho neza ariko. Ni mubyumvikaneho. Mubyumvikaneho noneho tugenda. Ndashaka kugenda. Ubwo ngubwo ariko bwose araguze. Ubundi se imiyenzi ni ngombwa. Hose ubwo haguze ari imiyenzi ari ubwikenerwa. Ntacyo n'ubundi dore hari ibaze. Ntacyo. Reka tugende tuzane. Mugende muzane udukayi twandikirane. Banza mfungire. Hato bitazatujyana mu bintu ngo by'ibireponsable. Wa mugane. Ibyo bintu aba ari bibi. Ntacyo. Ntagiye biteza ibibazo. Agakayi. Agakayi n'agakaramu dusinye. Ngarashaka kugenda. Ntacyo. Nta kibazo. Reka tugende. Ubuzima bwawe bukeneye guseka, igisubizo nta kindi. Ni Didier Comedy. Genda ukore subscribe kuri Niko ari muze dusinye. Ntacyo. Muze twandike. Ntacyo. Tugire inyandiko. Bo kuri ibintu iyo bitarimo inyandiko. Inyandiko biteza miserere. Ko mfite akazi kenshi. Ndamubwira agira vuba. Mwere musinye hano. Aka gakoresho. Umukobwa bandikiye ndabona afite amashyushyu kandi nanjye nshaka kwihuta se bakandika. Katari yaranteganya kuzagurisha honyine ururyango yuzuye. Ufite n'ahandi? Ndetse n'ahandi ngo tuzahagure. Nzababwira nibiba ngombwa. Ntacyo nimwandike vuba. Dore uyu mukobwa ndabona asa nk'umuntu uzi kwandika, muhereza. Dore niyandike hano. Akwanditse se nyiri kugura akiyandike. Iyi nyiri kugura niyandike. Niyandike. Ubwo ugiye kwandika nguki? Mubwire ibyo nandika, ndandika nyine ko nguzi. Witwa nguki? We nuwiyandikira kwandika hagati. Niba andika hano kwanza. Ntashaka yandika aho ngaho nta kibazo. Andika nyine ko uguze isambu nyine na Didi. Bo. Ngire vuba Olivier ataraza. Ubuse sinumve ko numvishe unamuhamagara kare ntiyaje. Olivier ngo ntaragera. Olivier ajya akunda kuza sa? Ajya akunda kuza aya masaha n'ubundi. Andika abagabo ariko andika hepfo hano. Mbona abantu bagira gahunda nyinshi ntiwamenya ibyabo. Yanditse? Aguze isambu nawe ntagahato. Jewe Ariane nguze isambu n'agahato. Ayiguze nande? Na Didier. Ye naje bagushyiraho Didier. Ntabwo ari yawe uzi kuvuga ngo mpe gusoda. Oya, niye. Shyira hepfo ariko abagabo Didier. Wowe witwa nde? Nitwa Didier. Wowe mukobwa. Andika Didier. Wowe ngewe banyita Keza. Keza. Yego kuri Keza. Ava ariko. Wowe komisiyoneri. Andika Nigena komisiyoneri. Ubwo ngubwo se ubwo nige nta kuntu twabikora n'undi inzoga z'abagabo zikava kuwaguze. Zikava kuwaguze? Oya ntabwo yabyemera. Inzoga z'abagabo zitanga. Andika ariko nawe ko yatanze. Nyiri guhabwa amafaranga. Kubera ko erega buriya uguze nta kintu aba asigaranye. Hari igihe aba yagendanye ayo kugura isambu gusa. Ngaho mwakire musinye. Gusinya se? Ako mwari gushyiraho n'izina ryawe hano ndika uramufite n'undi muntu w'umuvandimwe tubana utari waza kandi nawe ari gusinya andika Olivier. None se ndi musinyira. Araza yisinya. Ari buze yisinyire nawe ngageze mu nanamusinyisha nijoro twaryamye. Ntacyo zana. Utaramenya izina ryanjye ryanditse. Nyase ngiye narakwigiye. Sinye byawe. Enda. Ariko uyu munsi turi tariki zingahe ko mutazishyize? Nibibayobera murebye nabi ko byazabayobera ni ukuri no gucunguza by'umwete. Hari n'abaza bikabyara ingaro. Nze kasinya hatariho komisiyo. Hatariho zakora hatariho. Dore sinya hano nanga. Nuko yabyanditse abyegeranyije ako ni. Ntacyo. Ubwo hari ikindi gisigaye se? Nuko twishyura. Ngo no kutwishyura. Ubuzima bwawe bukeneye guseka, igisubizo nta kindi ni Didier Comedy. Genda ukore subscribe kuri channel yitwa Didier Comedy, ubundi wisekere. Mugere kwihuta bishyure nyina. Ubwo se wakubwira nimero se akaba ari yashyiraho? Nta kibazo. Bwira nimero. Ma nimero zawe. Andika 0790 56 yego 19 23 miliyoni 4 utaziyote nyamuneka. Byakoze ko twanditse. Fata telefone ariko urebe ko itagera. Kazi ubwenge. Turebe se uretse yaje siyo. Turebe. Mabuja yahageze. Aha nuko. Sawa rero murakoze. Woragiye. Ubu nagiye ngiye bari kunshaka kandi mfite akazi kenshi. Nta kibazo. Ubwo uzaze nyine nguhe n'icyangombwa cy'ubutaka cya hariya. Ubwo se ubona kugenda utakimpaye. Aya nzaba nyikone se. Ariko ntacyo ngiye muzabanza muganire. Sawa nari none mugende. Reka tugende. Yego amatiyo twagiye. Ubundi wisekere. Cyo ngaho. Mumeze mutese? Tumeze neza. Aha nahese. Tuvuye hano nyine mu rugo. Asa musanzwe muhagenda. We, ntabwo tuje kubasura. Wasanga amaze gutura umuvandimwe wawe. Niko. Didi. Mumeze mutese? Abase ko utari warabambwiye mu mibare y'abazaza kubasura bameze. Abase baba baje ntabwo wamubwira. Ndabona bari banagiye. None se ntabyo yarazi. Ntabyo uzi se? Ibiki se? Ese ibyabaye ntabyizeho. Ese n'ibiki bijya mbere Didi yambwira? Ariko muraba hese mwe. Bitewe Olivier. Ni byiza. Mfarega munanzi. Turakuzi. Ese ariko hari ibintu muri kunyinyira. Amasuka ndabona mwagize. Isuka se. Kugira ngo se si. Ese mumbwije ukuri n'ibiki bisa. Niyo umuturanyi bari batiruye. Ndabona kubaza abashyitsi wowe uhari byagenze gute? Abashyitsi se? Abashyitsi nyine baje nyine badusuye. Wagira ikibazo wowe. None se utari warabambwiye ngo tunabitegure tubategure se. Kubitegura waba nta kintu gihagije inda ayinye. Ariko nyagwa hari icyo mwari murimo kwandika. None se we ishyura nigendere ngewe. Ahubwo bakwishyura. Ni igiki muri no kumvanga mu mutwe? Ntacyo yewe. Nashonje ntabwo watetse se. Olivier. Nanibagiye ese wagiye. Iki se? Mu nzu ntabwo warebye. Niwe kabayo. Ariko usigaye urota ku manywa. Yewe niwe kabayo. Ahubwo rero munsi y'igitanda harimo iseri ry'inkweto nziza. Genda urangiye nyine. Usigaye unungura rwose. Mbese biriya byavuye ntabwo njya ndya n'akarabye ndabanza nkarabe. Bano bantu kugira ngo bagende. None se ariko kubasobanurire ku kintu kijyanye na Genda hano. Ubwire nimwe mwamuziranye. Iki Wisoma we hose nya. Idi Keza ni Ijana Ariane. Ese barimo kugenda babarura ibiki? Ndasinya hano ariko uretse. Sinya hano. Girene. Sinya ariko turagusoma. Dore ngaho. Hari utuntu twibarurisha mibare tuba turimo. Sinya wakora wabona umuntu asinya atazi igihagarariye. Sinya ariko mwana uri. Wowe uramushinyisha ku gahato. Nta kibazo ni ibintu byo kubarura. Urabona twe turi abateka twe twaje kubarura hano. Soma hano rata dore. Abantu ngo bari mu ceceke. Soma se nsome iki ngewe nyinjira urashaka kunsinyisha ibintu ntazi nsomera wowe. Musomere hano musomere hano. Yewe Ariane Jewe nde nguze isambu na Didier nta gahato. Nguze isambu na Didier nta gahato. Ntabwo mwarasome isambu yanditse muri isambu hari ibintu mutari kumbwira neza. Iri inyuma y'inzu. Uretse mwereka. Murabanza soma. Oya mubanze musobanurire gato mumbwire ibintu isambu. Wasanga ari kariya Didier yabuze Ariane ngiye kugurisha isambu. Umva nkubwire rero wa mugabo mutanzaniye ibintu by'amanyanga. Njye amafaranga nyamaze kubagera. Mureke nitahire isambu yanjye nzaza kugira. Wagurishije iki? Kuba murimo kumbwira ngo Ariane bakagusomera ukareka. Garongera ngusubiriremo. Jewe Ariane. Ariane n'uyu nguyu. Nguze isambu na Didi. Nta kibazo. Uguze isambu na Didi iri inyuma y'inzu, ahantu harimo intoki, igifenensi, imyumbati n'inuza n'imyembe n'utubingo gutya nyine itanga na za kimari ziri kumeramo. Yarayiguze Didi, yayigurishije ahantu heraga umucyari. Umva rero mbabwire, komeza usome. Yayigurishije mugire vuba njye nahe bahari. Ni Didiye yabisinyiye, na Keza nabisinyiye, na Nige nariwe komisiyoneri w'ibyapanzwe byose, na Ariane nyiri kugura, na Olivier. Olivier niwe ubura gusinya. Iyo niwe ubura gusinya. Iyo sambu yaguzwe 4,000,000. Yari yaraguzwe 800,000. Ku kazi hose niba dukorera amapuranka ukinjira wenda bakakubwira ati twakwirukanye cyangwa ngo twakongera umushahara kugira ngo barebe ukuntu witwara. Ahangaha rero, ahangaha biho biriseriye. Kuko murakomeje. Mbese Didi urashaka ko tunyire isambu? Didi wagurishije iki? Akira. Mbese iyi kayi ukumva ahangaha babeshya. Urabona uyu mwana w'umukobwa ahangaha yaje gusinyika amenyo, sinya hano. Sinya hano. Sinya. Nyine njye ndashaka kumenya biriseriye wagurishije iki? Njyewe Ariane nguze isambu na Didi nta. Njyewe ko nkuzi twibanira nta n'urwo guca inzara ufite, wowe wagurishije isambu ufite hehe? Wagurishije isambu ufite hehe Didi? Nese nagurishije isambu mfite hehe? Bari kukubwira ko iri hehe? Didi wagiye ukakumvanga. Mu gitondo hano navuye hano tuvuganye gute? Nawe twavuganye ngo ugire wiyiteho ushake ikintu cyo gukora. Ugiye kuzana abakobwa twabivuganye. Abakobwa bagira uti ko naguze kandi amafaranga yanjye yabagezeho. Bitabaye ibyo muransiza amafaranga yanjye. Nanjye nagire vanyishyura. N'amaso uyu nguyu ubundi uyu nguyu we ngo bigenda gute? Uyu yaguze, uyu ni komisiyoneri, uyu nguyu we ngo biragenda gute? Nakubwira wa mugani wakoze iki wowe ura? Njye nanyishyura mfite 100,000. Bigenda bite? Biraga n'ubundi wowe inkinga byinshi ndabizi. Wowe agufite winjira mu nzu ngaho. Wowe wereke nyine. Natakubitira umuntu hano. None se uzi umumene. Icyo twapanze? Ni wowe ubwo wowe byose urabimbwira neza. Uyu nguyu yaje nanyishyure 100,000 byanjye. We nashimye ko uyu nguyu abangaba bo muri kunyinisha. Uyu we 100,000 biri kuva. Twe tugukinisha hejuru y'amafaranga 4,000,000 njye namuhaye. Ahubwo impungu niba ari umuteka ni mu bitubwire. Nanyishyure ajyanjye. Ukuntu byose bitondekanye. Akubwiye se ntabwo ari nguyu. Njyewe uzi ko nanizaniye ariko agakingirizo. Ngo koma. Naragenze ndabona. Mu magambo arambuye tudaciye muri rwinshi urindaye. Urindaye. Ibyo ntabwo bindebera kwivanga mu bitari. Uretse kumuniga njye nambwira n'ibisambo nzageza butaye. Genda ubuza. Oya, iyo ni imisaruro yabo. Ibyo ni ibyawe. Wagira ukakumvagira ubwonko. Didi wagira ukakumvagira ubwonko. Didi wabigenje ute urugo rwanjye kugira ngo nsange rurimo akavuyo ugenzereza ko nara. Cyagiye mu gitondo wamaze kuva hano urumva umukobwa ahita ampamagara arangangaza ku nzu. Araza kugusura. Umuha iki? Nk'uko we yampaye iki? Ndabyumva yaguhaye ibyo aguha. Wowe wamwemereye iki nyine gituma atari kuva hano ukagenda? No, yanyemereye yambwiye ngo tujye mu nzu none dusoze akagwamura mu 100,000. Umwemereye 100,000. Niwe wavuze ngo ninjye ubimuha ntabwo ajya yamwemereye. Wowe se ntabwo wabyemeye? Reka reka nabiye. None se ko ari hano ngo nabyemeye. Ngo mwishyura agenda hano. Nabyemeye. Hanyuma se ufite gahunda yo kuyakura? Nsinya hano nyine. Nsinye maze ugurisha iki? Ako Didi wambwiye ukuri kose ko ubizi ko tubanye neza. Ariko wasinyaga gute? Zana nkwereke. Urashaka gusinya ngo bigende gute? Ngurisha isambu. Yande nyine yande wowe ufite isambu he? Ta sambu yawe. Urashaka gurisha isambu yanjye? Nsinya nyine nashaka kugurisha isambu yawe. Isambu yanjye urashaka kuyigurisha ngo yire iki? Uguremo indaya, ugure n'ibindi byose wumve bigushimishije. Oya nese si uhuse kapo yiro kuko wayiguze. Ntabwo ndagahuta humura. Ntabwo Jewe nanyishyure ntabwo ndi indaya. Uranga wowe. Reka byaguyemo inshisho nawe ngo nke. Njyewe Ariane njye ne isambu na Didier nta gahato. Kumanyoko. Ari gihe nkureba ukandya mu mutwe. Didi njye nzaguze n'igikuta nkumenagure. Bijya gutangira byose n'ubu. Uyu ngakurusha ubwenge kumanyoko. Icara aha ngaha. Didi icara hano. Ntabwo ubizi. Umva mwegerane mbabwire. Nanjye nanyishyura yanjye. Samusoni. Abanyamagambo. Samusoni ntabwo ndakunyitse abanyamagambo. Winkubita. Urumva? Winkubita. Twari twabyumvikanye. Wabiteje. Nivire mu kazi nishimye. Mfite amahoro mvuga ati ngewe nje kurya duke twanjye nifite ngo niturize. Isambu ntabwo ari wowe wayiguze. Imbwa gusa inshuke. None kugurisha. Reba hano. Nta gahato. Amafaranga mwayatanze se abahe? Umva amafaranga ari kuri phone. Ndafite 4,000,000 ndafite. Wamuhaye 4,000,000. Rero uyu muhungu nawe arushije kubana nawe, ndabizi ni umusazi pe. Ndabizi neza ko n'ibintu yababwiye nta na kimwe cy'ukuri kirimo, byose yababeshye. Uyu nguyu ntukugira ngo andire utuntu twanjye twose atumareho. None aha ngaha amusohoye no mu nzu yahita ahaguruka akagenda nta kintu afite mu nzu yajya gusohoramo. Urumva? Didier, reka nkubwire, uzongera gukina n'akantu kanjye. Njyewe uyu munsi ntunandarire mu nzu, urumva? Amafaranga yarageze kuri phone, ndakubwiye ngo kanda *100 uyamusubize, urumva? Amafaranga yawe ugiye kuyafata nawe komisiyoneri, sinzi uko mu bibara ugenda ubibarane na nyoko. Si komisiyoni, kuki wanzanye kugurisha ibintu n'uyu munyamanyanga w'urutwere? Nanjye nayishyira mu kagereranye. Ubundi nta nubwo mureba basi mwajye munanyiriza. Nayishyure uburyo bambwiraga ariko. Nese ubu ibibazo byose urimo kuntereka ku mutwe. Uyu nguyu yinshubye kujya kumusubiza amafaranga y'akagenda. Hanyuma uyu nguyu undi yagukoreye. Nawe agende nese byanga bikunze Dide yakurongoye ntago yaguhereza. Ahubwo ndavuze ngo ayo mafaranga nasubizwe. Warongora umuntu ntagira umwafuwe ko gapfe nabi gahamba. Subiza amafaranga kuri phone. Warongora umuntu ntagira ntacyo. Subiza amafaranga kuri phone. Twabishesha amafaranga agasubizwa nyirayo. Nanjye rero iyi telefone ndayijyana niyishyura amafaranga yanjye. Njye ntabwo njya nkunda imikino nk'iyo. Igende nabi. Reka byazanye n'amakayi byanditse reka sinakubwira. Kandi njye nzakwasa. Dore yaje. Nako uyu munsi nta nubwo ndarira mu nzu. Musubize amafaranga yawe kugenda mwana. Nari kwishyura cyane amahirwe ufite. Ibintu ni bibiri urangiye. Olivier mva nkubwire. Hagarara ngaho usobanure. Mva nkubwire mbabarira. Ngiza kiriya gikobwa. Kiriya gikobwa. Yewe umukobwa ni jya umurongo. Nawe njye nta murongo wajya kurongora umuntu nta kintu mwapfuye. Mva babwire wowe niba wanashaka kurongora ntabwo namurongo arakurongora mwabipangiye urumva amafaranga yamaze kuyaguha wowe. Rero na komisiyoneri wawe babone mugenda mu rugo urumva naho ubundi ubwo nige nanjye reka kuriya ibintu byose ubwa mbere bibaye ndasigara byikemura mugende mwebwe. Nzakwica urubanza niko duteye iruhande mukora gutya kubona wowe bijemo ingaruka wagiye kugonera akababaro Didi mfasha wagiye kugonera akababaro nibabarira iyi telefone yo ni yawe, iyi telefone ni yawe ntabwo nikuguriye ngo ujye mereza hano. Uyu munsi mwamaze kubikemura na se wowe ni ndaya yawe nzu nruzi kandi ndaya nagende cyangwa murusohokanemo mwese mugende. Nta mwise fata n'umwanzuro murusohokanemo. Hari icyo ujya kureba mu nzu, hari ikintu cyawe kirimo mbaze rimwe mugende mujye no kubana ku gasozi nk'uko mwabipanze munsokere mu rugo urumva? Didi genda sinshaka kongera kukubona hano iwanyu urumva? Ibyo ntagukoreye genda uzabikorerwe n'abandi, ibyo nagukoreye birahagije. Iki? Genda ntabwo uzabura undi ukugirira impuhwe urumva? Njyewe hako uzi ko umuntu agirira umuntu ikigongwe akavuga ati ngiye ngiye kugutunga uzabe hano ugire ubuzima bwiza nawe ugire icyo ugezaho, araje akaza kukubera umusaraba. Ibyo nagukoreye uzabikorerwe n'abandi. Reka byagiye birandika amakayi ibintu byakwica umunsi nawe utangiye nabi. Ntabwo nzagukumbura.